tugiye kwigana. Ndifuza yuko twese hamwe abafite Bibiliya twafungura mu gitabo cyanditswe n'umugabo witwa Ezra, mu gitabo cya Ezra n'abo turi kumwe online, n'abo turi kumwe online ndabakiriye. Twafungura mu gitabo cya Ezra mu gice cyaho cya cyenda. Ezra gice cya cyenda. Ezra igice cya cyenda niho turi buze kuba uno munsi turimo kwiga. Ndifuza ko ndetse kandi ndinginga umwami kugira ngo ame ubwo buntu yuko twaza kwigana iki gice cyose uno munsi, hanyuma ikindi gihe nakongera kubona uburyo tukigana igice cya cumi, imirongo imwe yo ku gice cya cumi. Ariko uno munsi ndifuza yuko twigana iki gice by'umwihariko. Ndifuza yuko twese hamwe twasoma ino mirongo cumi n'itanu ya kino gice. Nuko ibyo byose birangiye, abatware baranyegera barambwira bati, Abisiraheli n'abatambyi n'abalewi ntibitandukanyije n'abantu bo mu bihugu, ahubwo bakora ibizira byabo, iby'Abanyakanani n'iby'Abaheti n'iby'Abaferezi n'iby'Abayebusi n'iby'Abamoni n'iby'Amowabu n'iby'Abanyegiputa n'iby'Abamori, kuko ubwabo birongorera abakobwa babo bakabashyingira n'abahungu babo, bigatuma urubyaro rwera rwivanga n'abantu bo muri ibyo bihugu. Ndetse abatware n'abanyamategeko nibo barushijeho gucumura muri byo. Maze numvise ibyo, nshishimura umwambaro n'umwitero wanjye, nipfura umusatsi ku mutwe ndetse nipfura n'ubwanwa, nicara numiwe. Aho nari ndi hateranira abantu bose bahindishijwe umushyitsi n'amagambo y'Imana ya Isiraheli kubw'igicumuro cy'abavuye mu bunyage. Ngumya kwicara numiwe ngeza igihe cyo gutura kwa nimugoroba. Gatanu. Ituro rya nimugoroba rituwe, mpaguruka aho nari ndi nibabaje. Umwambaro wanjye n'umwitero wanjye byari bishishimutse, mera ko nkubita amavi hasi, negera Uwiteka Imana yanjye ibiganza, ndavuga nti, ayi Mana yanjye, nkozwe n'isoni, mu maso hanjye haratugengeza, bimbuza kuburira amaso, Mana yanjye, kuko ibicumuro byacu bigwiriye bikaturengerana, dutsinzwe n'imanza nyinshi zarundanyijwe zikageza mu ijuru. Uhereye mu bihe bya ba sogokuruza twagibwagaho n'urubanza rukomeye cyane na bugingo n'ubu, kandi ibicumuro byacu nibyo byatumye dutanganwa n'abami bacu n'abatambyi bacu, tugahabwa abami bo mu bindi bihugu, tukicwa n'inkota, tukajyanwa turi imbohe, tukanyagwa, tugakorwa n'isoni nk'uko bimeze ubu ngubu. Ariko none muri uyu mwanya muto, Uwiteka Imana yacu yerekanye imbabazi zayo, idusigariza igice cy'abantu kirokotse, idushyiriyeho ingango ahera hayo kugira ngo ihwejeshe amaso yacu, iduhumurize buhoro mu buretwa bwacu. Erega turi abaretwa ko, ariko Imana yacu niduhanye mu buretwa bwacu, ahubwo idusaguriyeho imbabazi zayo imbere y'abami b'Ubuperesi. Iraduhumuriza kugira ngo twubake inzu y'Imana yacu, kandi ngo dusane ahasenyutse hayo, ngo iduhe n'inkike idukikije i Buyuda n'i Yerusalemu. Noneho Mana yacu, ibyo ko birangiye turavuga iki kandi? Ko twaretse amategeko yawe wategekeye mu bagaragu bawe n'abahanuzi, ukavuga uti igihugu mujyamo ngo mugihindure ni igihugu cyandujwe no gukiranirwa n'ibizira bikorwa n'abanyamahanga bo mu bihugu bacyujuje n'imyanda yabo bose irasangana, kandi ngo nuko rero nimuzashyingirane nabo, kandi nimuzashakira amahoro cyangwa kugubwa neza iminsi yose kugira ngo mube abantu bakomeye, murye ibyiza byo mu gihugu, muzakirage abana banyu kibe gakondo yabo iteka ryose. 13. None ubwo
Ibyo byose bitugezeho tukagibwaho n'urubanza rukomeye tuzira ingeso zacu mbi, kandi none Mana yacu ukaba uduhannye igihano kidahwanye n'ibicumuro byacu, ukadusigariza igice kingana gityo. Mbese twakongera guca mu mategeko yawe tugashyingira n'abanyamahanga bakora ibyo bizira? Niwaturakarira ukageza aho wazaturimburira ntihagire igice kirokoka cyangwa ucika ku icumu? Uwiteka Mana ya Israheli, ni wowe ukiranuka, kuko twebwe dusigaye turi igice kirokotse nk'uko bimeze ubu. Dore turi imbere yawe turiho urubanza, ibyo nibyo bituma tutabasha guhagarara imbere yawe. Amen. Abantu bajya mu bintu bya intelligence bajya bavuga yuko bimwe mu bintu bakoresha barimo gutoteza abantu kugira ngo babakureho amakuru, ngo ni ukubabwira amagambo agenda yisubiramo inshuro nyinshi bigera aho ngaho bikabarambira, bityo bakavuga ngo reka turekere aho ngaho, rekera kubidusubiramo, reka tukubwire icyo ushaka ko tukubwira. Ariko bavandimwe, ano magambo naho wayasoma ukongera ukayasoma udatsinzwe na Satani, wakezwa n'Imana. Wavuga ati cyamwe akomeza kumva ano magambo, ni menshi cyane ariko abasha kubaka umuntu. Bavandimwe, rero ndifuza kujya mu isengesho hanyuma tugatangira kwiga ano magambo mu gihe gitoya. Mwami Mana yacu, urera urera urera. Ibyo ngibyo byavuzwe n'abamarayika, ndetse umugabo umwe abibonye atinya guhinguka aho uri. Ariko Mwami Mana yacu, usibye n'abo ngabo hari abandi bakubonaga bakagwa bubamye, ariko Mwami twebwe kano kanya sinzi ko ari uwahagarara akumva icyo kwera kwawe koko bivuze. Sinzi ko hari mu barokotse wowe wakije urupfu rw'iteka ryose kano kanya wahagarara akaba agifite inyota yo gushaka kwera kwawe nk'uko kuri koko atari uko yihimbuye. Niyo mpamvu tukwinginga Mwami mu kwera kwawe uzi, kandi uzi mu mwuzuro wako, kugira ngo uze ubane natwe Mwami, ubane natwe wuzuye imbabazi zawe Mwami, kuko wabana natwe wuzuye uburakari bwawe, waduhana ibidukwiriye Mwami, waturimbura twese tugashira kuko twagucumuyeho kuva mu buto bwacu. Ariko tugushimiye Kristo witambye rimwe ku mubiri bihagije iteka ryose, uwo niwe twugamye Mwami tukwinginga ubwo tugiye kwiga ijambo ryawe, kugira ngo wongere Mwami kudusesekariza imbabazi zawe kubw'ubuntu bwawe, uduhereze kumva no magambo maze duhindishwe umushyitsi nayo duhindukire. Bisabye abo turi kumwe ahangaha ndetse n'abandi bari hirya no hino barimo kutwumva, icyubahiro kibi cyawe iminsi yose. Amen. Bavandimwe, tugiye kwiga no magambo ni mirongo 15 iri mu kino gice cya 9 cyo mu gitabo cya Ezira. Aha turaza kureba ibintu bitatu by'ingenzi kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa kabiri. Turaza kuba turimo kureba icyaha cya Isiraheli, hanyuma kuva ku murongo wa gatatu cy'ubwoko bwa Isiraheli, kuva ku murongo wa gatatu kugera ku murongo wa kane n'uwa gatanu gatoya, turaza kuba turimo kurebamo reaction cyangwa se icyo bivuze kuri Ezira nyuma yo kubona kino cyaha cya Isiraheli, icyo nakita ngo umubabaro ukomeye wa Ezira kubera icyaha cy'Abisiraheli. Hanyuma kuva ku murongo wa gatanu kugera ku murongo wa 15, nubwo harimo ibintu byinshi twaza kurebamo, ariko by'umwihariko turaza kuba turimo kureba isengesho rya Ezira. Hanyuma ibi byose wabirundanya nk'uko mbivuze ari bitatu, twaza kuvanamo iki kintu turi buze kwiga, wakita ngo isengesho rya Ezira ryo kwihana. Isengesho rya Ezira ryo kwihana. Hanyuma Imana nibishima ubutaha tukazigana, tuziga kwihana kuri practical kwagaragaye kuri bano bantu, bive mu isengesho noneho bijye mu ngiro mu gice cya 10. Imana nibishima ko tuhageze. Bavandimwe, rero tugiye kwiga ino mirongo 15 nk'uko mbivuze. Nifuzaga gatoya kugira ngo mwumve bino bintu ahantu birimo guturuka. Iyo usomye umurongo wa igice cya 9 n'umurongo wa 10 ngo nuko ibyo byose birangiye, wakibaza ngo ni ibyo byose ni ibiki birangiye? Mu by'ukuri hari aho birimo kuva, hari naho birimo kwerekeza.
hari aho byatangiriye, hari n'aho birimo kuganisha, kugeza aho uno mugabo ari buze gupfura umusatsi wo ku mutwe we, ndetse agapfura ubwanwa bwe, imyenda yambaye akayitatamura yose. Hari aho birimo kuva, hari n'aho birimo kwerekeza, hari ikirimo gutera bino bintu bavandimwe. Iki gitabo gitoya ni igitabo cyanditswe n'uwo mugabo witwa Ezra. Ni igitabo yanditse kibasha kugaragaza ibintu bibiri by'ingenzi. Ikintu cya mbere ni igihe Abisiraheli bavaga mu buretwa barimo kugaruka mu gihugu Imana data wabo yabasezeranyije, igihugu Imana imwe rukumbi itagibeshya yari yabasezeranyije na mbere yuko bajyanwa mu buretwa, yuko izabakiza amaboko ya Babuloni. Noneho iki gice cyangwa iki gitabo yusomye guhera mu gice cya mbere kugeza mu gice cya gatandatu, ni abantu ba mbere cyangwa se itsinda rya mbere ry'Abisirayeli bagarutse bava mu bunyage babifashijwemo n'ubwami bw'Uperesi. Abo ngabo batsize Ababiloni, ndetse bituma Imana ikoresha umutima w'abantu bami b'Uperesi ngo babasha kureka Abisirayeli basubira mu gihugu cyabo, ndetse babasha kureka Abisirayeli bakora ibikorwa byabo harimo kuramya Imana ndetse no kubaka urusengero rwari rwarasenyutse kubera ko bari barajyanywe. Guhera ku gice cya karindwi rero kuza kugeza ahangaha turimo kwigana mu gice cya cumi, ni igihe itsinda rya kabiri ryazaga ririmo umugabo witwa Ezra rikaza rigarutse naryo ritahutse rivuye mu bunyage, noneho nabo bayobowe n'undi mwami w'Uperesi witwa Dario bagarutse, ngo nibwo bazanye n'uwo mugabo witwa Ezra. We noneho yasanze itsinda rya mbere ryari ritwawe umutima wabo wo kubaka urusengero rw'Imana ngo bongere basenge Imana by'ukuri badafite inkomyi, ariko n'uwo mugabo witwa Ezra wagarutse ngo yaje mu mutima we handitsemo amategeko. Yusomye igice cya karindwi umurongo wa cumi haravuga ngo kuko yari yaramaramaje mu mutima we gushaka amategeko y'Imana ngo ayasohoze kandi ngo yigishe mu Bisirayeli amategeko n'amateka. Uno mugabo mbese yaje icyo twakita muri ino minsi tumaze iminsi twumva cyangwa se tuzi, yaje ashaka kurifominga itorero ry'Imana, yaje ashaka gufata itorero ry'Imana ngo risubize ku byanditswe byera, ku mategeko y'Imana, ku buzima bukwiriye bw'abakristo. Aho nibwo yaje noneho yinfosinga yongera gusubiza abantu ku gicumbi cyo kubaho kw'abana bakurikiye ise ariyo Mana. Ibyo byatumye noneho ashyiraho ingamba nyinshi zitandukanye kugira ngo aze noneho kubasha kumva amategeko y'Imana ndetse abashe no kuyageza mu Bisirayeli nk'uko ari, kuko ni abantu bamaze imyaka n'imyaka bari mu bunyage, ni abantu bagarutse basanga igihugu cyabo cyuzuye Abanyakanani nk'uko twabisomye, ndetse n'Abanyegiputa n'abandi benshi, ni abantu bivanze n'abanyamahanga. Agomba rero kwicara ku gicumbi cy'amategeko y'Imana kugira ngo reforming itorero ry'Imana. Ubwo nibwo yisomye nk'igice byibuze cya munani apanga igihe cyo kwiyiriza ubusa, biyiriza ubusa bari babaza imbere y'Imana kugira ngo Imana yongere barebane impuhwe zayo, bongere babe itorero ry'Imana riri hano ku isi ryonyine, ubwoko bw'Imana. Ariko ngo bakiri muri ibyo ngibyo, ngo bakibabarije Imana, bagisenga Imana, umurongo igice cyacyo n'umurongo wa mbere ngo nuko ibyo byose birangiye, abatware baranyegera barambwira ati Abisiraheli n'abatambyi n'abalewi ntibitandukanyije n'abantu bo mu bihugu. Igihe atangiye gutwara itorero ry'Imana ku Mana yongeye kurisubiza ku gicumbi cy'ukuri kw'ijambo ry'Imana, inkuru ya mbere yakiriye ni iyi ngiyi. Inkuru imusanga aho yari ari. Ibyo byose birangiye abatware baranyegera barambwira bati, arimo arivuga yishyizemo ni njyewe, baranyegera njyewe Ezra, baranyegera barambwira bati Abisiraheli n'abatambyi n'abalewi. Aba ntabwo ari abantu batandukanye, ni ubwoko bumwe, ahubwo izi ni ofisi zabaga mu Bisirayeli. N'abatambyi n'abalewi ngo ntibitandukanije n'abantu bo mu bihugu. Dore inkuru yamugezeho bavandimwe. Ntabwo bitandukanyije n'abantu bo mu bihugu. Ngo have not separated themselves from the people of the lands. Ntabwo bigize bikura mu bantu basanze muri kino gihugu. Mu yandi magambo, uko babona bari mu gihugu cya Isiraheli basubiye i Yerusalemu, neza neza ntabwo bitandukanye n'igihe bebe yibereye i Babuloni. Ni ubwoko bwivanze. Nicyo kibazo kiri aha ngaha. Niyo nkuru ya mbere yumvishije aha ngaha uno mugabo. Nababwiye ngo kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa kabiri turaza kuba turimo kureba icyaha cy'ubwoko bwa Isirayeli, ngo ahubwo bakora ibizira byabo. Dore ikintu gitangaje aha ngaha bavandimwe, ngo ahubwo kugira ngo bitandukanye nabo, ngo ahubwo bagenza nk'uko bagenza,
bakora ibizira byabo. Mu yandi magambo, bafite fomu yabo. Nkunda kubwira abavandimwe, bababwira ngo umukristo cyangwa se ubuzima tubayemo hano hanze, umukristo uri mu cyaha neza neza, iyo umuturutse inyuma utabanje kumureba imbere isura kava y'inyuma, ushobora kwibona ari isi gusa irimo kwigendera, umuntu ubereyeho ubuzima bw'icyaha. No, nicyo kibazo kigeze aha ngaha kurezira. Cya mbere, ntibitandukanyije nabo. Kuba batitandukanyije nabo ni iki bivuze mu yandi magambo? Ngo ni uko bakora ibizira byabo, ngo bakora ibizira byabo. Iby'Imana Rurema idashaka nibyo bano bantu bakora. Gusenga ibishushanyo nibyo bino bantu barimo gukora kano kanya. Mu yandi magambo, urebye bano bantu tugiye gusoma hepfo neza neza, nta tandukaniro ryabo n'abantu bavuye mu bunyage. Nimuza kumva n'isengesho Ezra arimo kuza gusenga, araza kuvuga ngo abantu bawe bavuye mu bunyage, abantu barokotse, ngo bakora ibizira bya bano bantu basanze muri kino gihugu. Mwumva ibyo bakora? Ngo bakora iby'Abanyakanani, n'iby'Abaheti, n'iby'Abaferezi, n'iby'Abayebusi, n'iby'Abamoni, n'iby'Abamowabu, n'iby'Abanyegiputa, n'iby'Abamori. Mwumve. Mu yandi magambo, bafite itsinda ry'ibizira byose. Bafite itsinda riturutse mu mico mibi y'Abanyegiputa. Ndetse yewe, nta nubwo bibagiwe iby'Abanyakanani. N'abageze mu Baheti nabo bafata nk'ibyabo. Mu yandi magambo, abantu bawe bavuye mu bunyage baranduye rwose, bafite imico yo mu bihugu bigiye bitandukanye. Iki kintu bavandimwe, ndetse nicyo kintu Paul yarimo kwandika itorero ry'i Korinto bavuga ngo ntimwifatanye n'abatizera. Niki kintu yarimo kuvuga kano kanya? Ntabwo iki ari ikibazo cy'ibihugu bavuga ngo Abisiraheli n'Abanyakanani, ugahita wumva ngo uno mugabo ikintu kimubabaje, icyaha turi buze kubona kano kanya kiri ahangaha ni uko ibihugu byivanze. Ntabwo ari ikibazo cyo kurobanura abantu bitewe n'aho batuye, ahubwo ni ikibazo cy'ubuzima n'urupfu, ni ikibazo cy'umwuka n'umubiri, ni ikibazo cy'ibintu bihuye ubundi bidafite aho bihurira. Ahari umwijima, umucyo urahunga, kandi ahari umucyo, umwijima ntabwo ubasha kuhaba. Nicyo kibazo rero kiri ahangaha. Ubwoko bw'Imana, abera b'Imana, ngo bakora n'ibyo abanzi b'Imana bakora. Umva ikindi kirego nanone gikomeye, umurongo wa kabiri, ngo kuko ubwabo birongorera abakobwa babo bakabashyingira n'abahungu babo, bigatuma urubyaro rwera rwivanga n'abantu bo muri ibyo bihugu. Mwumva ikibazo kiranga abavandimwe, ngo kuko ubwabo birongorera abakobwa babo. Mu yandi magambo, bano bantu bavuye mu bunyage, bano bantu babonye ibitangaza by'Imana, bano bantu babonye ukuntu Yerusalemu yasenyutse hagasigara nta buye rigeretse ku rindi, baragarutse nyuma y'igihe runaka. Hano abanditsi bavuga yuko byibuze ari igihe nyuma y'imyaka 60, nta n'igihe cyari kitarashira rwose bavuye mu bunyage bagarutse. Mu yandi magambo, ni hari hariho generations zizi ibintu byabaye mu by'ukuri. Ngo abo bantu ngo bafashe abahungu babo cyangwa se abagabo mu Bisiraheli ngo bagiye gushaka mu banyamahanga, ngo ariko ntibarekeye aho ngaho, ngo abakobwa babo ngo bakabashyingira n'abahungu babo. Mu yandi magambo, bagafata abakobwa b'abanyamahanga bakabashyingira abahungu bo mu Bisiraheli, ndetse bikaba gutyo no ku bahungu b'Abisiraheli bakajya gushaka mu bakobwa b'abanyamahanga. Ngo ubwabo birongorera abakobwa babo ngo bakabashyingira n'abahungu babo, ngo bigatuma urubyaro rwera rwivanga n'abantu bo muri ibyo bihugu. Nicyo kibazo kiri abavandimwe, ntabwo ari ikibazo cy'ibihugu, ni ubwoko bwera, ni ishyanga ry'Imana, ni abantu Imana yakunze ikabatoranya, ni abantu bafitanye urukundo n'Imana, ni abantu byasabye yuko Imana yimanukira ikaza kubashaka ikavuga ngo ni wowe bwoko bwanjye Isiraheli, ni wowe mwana wanjye, ndagukunda, ngo urubyaro rwera ngo rwivanga n'abantu bo muri ibyo bihugu bakora ibizira. Icyo ni ikirego cyageze kuri Ezira. Ngo ndetse mwumve ikintu gitangaje ahangaha, ngo ndetse abatware n'abanyamategeko nibo barushijeho gucumura muri ibyo.
iki kintu sinzi niba mwabasha kucyumva, ariko muracyumva ntitukizane inaha iwacu. Uno munsi bisa nkaho ntacyo bitwaye, nubwo kubizera bifite icyo bitwaye. Bisa nkaho ntacyo bitwaye kuba umuntu uri hariya hasi yavuga ngo ubutinganyi nta kibazo. Umuntu uri hariya hasi ati mba numva ari amahitamo ya muntu, mba numva ntacyo bitwaye. Undi akavuga ati se nanjye numva ari icyo bitwaye. Bikaguma aho ngaho bisirikira muri karitsiye gutyo. Ariko uzamenya ko ari icyo bitwaye koko igihe umukuru w'icyo gihugu ubwe ahagurutse akavuga ngo ubutinganyi ntacyo butwaye. Mu yandi magambo, ndabwemera mu gihugu cyanjye. Cyangwa se umwe muri icyo gihugu akavuga, umukuru w'icyo gihugu akavuga ati ubutinganyi ndabwanze mu gihugu cyanjye. Murabizi hakurya hano. Ndetse uwo muzafata muzamufunge burundu. Icyo gihe noneho nibwo ubasha kumva influence y'umuyobozi kuba yajya mu kintu kibi cyangwa se cyiza. Bano bantu bisa nkaho ntacyo byari bitwaye. Kuba umuturage hariya yafata umukobwa we akamushyingira mu banyamahanga, cyangwa se kuba umuturage hariya hasi yafata umuhungu we akajya kumusabira umugeni mu banyamahanga. Ngo ariko ikibabaje cyane ndetse gikwiriye yuko tucyumva bavandimwe, kubera yuko tubasha kubyumva uno munsi ku bakuru b'itorero, ngo ikibabaje cyane ngo kwa kabiri ngo kuko bashyingira n'abahungu babo bigatuma urubyaro rwera rwivanga n'abantu bo muri ibyo bihugu, ndetse abatware n'abanyamategeko niyo barushijeho gucumura muri ibyo, nibo barushijeho. Ngo nibo barushijeho gucumura muri ibyo ngibyo bavandimwe. Ngo the head of the princes and the rulers has been chief in the trespasses. Ngo babaye abategetsi muri icyo kintu, babaye ab'imbere muri icyo cyaha, bafashe imbere. Mu yandi magambo, noneho kano kanya mwakumva uburemere bw'icyaha bavandimwe, ndagira ngo nituze kureba icyo Ezira a responding kuri iki cyaha amaze kumva yuko ubwoko bw'Imana bwivanze n'abantu banga Imana. Nimuza kumva reaction yiwe n'uburyo yumva uburemere bw'icyaha bize kudutereka ahantu. Umurongo wa gatatu ngo maze numvise ibyo nshishimura umwambaro n'umwitero wanjye. Ibyo bimaze kungwa mu gutwi, ibyo bintu maze kubyumva yuko ubwoko bw'Imana bwivanze n'abantu banga Imana, ndetse abakuru muri bari bo bantu bateye intambwe y'imbere, ngo ibyo bintu bimaze kubyumva nshishimura umwambaro n'umwitero wanjye. Ngo nshishimura umwambaro n'umwitero wanjye. Mureba agahinda kuno mugabo witwa Ezira ku cyaha kiri mu bwoko bw'Imana. Ngo nipfura umusatsi ku mutwe ndetse nipfura n'ubwanwa nicara numiwe. Uno mugabo nk'uko bavandimwe basomeye ni umuntu ngo waramaramaje kubika amategeko y'Imana ku mutima we. Ni umuntu bavandimwe, ni umuntu ugeze mu gihugu atari azi na mbere hose, ni umuntu wavukiye mu bunyage, ni umuntu utazi bino bintu, ni umuntu ibyaha bya ba sekuruza byatumye yisanga mu buretwa. Ngo ariko kuko umutima we waraguzwe n'Imana ashaka kubika amategeko y'Imana n'ibyanditswe byera by'Imana, ngo ibi bintu mbyumvishe ntabwo navuze ngo hapu nonese ubundi ko bahajyanywe ari abanyage ubundi bakabuze gutahura, ntabwo ari icyo ngicyo. Ngo ahubwo agahinda kasabye mu mutima we ngo maze ngo nshishimura umwambaro n'umwitero wanjye, nipfura umusatsi ku mutwe ndetse nipfura n'ubwanwa. Ntekereza ko iri jambo ari aho nyine riri. Nehemiya we nagaruko yabigenje igice cya 15 muri Nehemiya, aho kugira ngo yipfure umusatsi nyuma yo kumva ibyaha bya bene wabo, mwumve ukuntu yabigenje igice cya 15. Guhera ku murongo 23 ni igitabo gikurikira kuri Ezira. Ngo kandi muri iyo minsi mbona Abayuda bashatse abagore n'abashadodinikazi n'abamonikazi n'abamowabukazi, ngo kandi abana babo bavugaga ururimi rwabo baruvanga n'urw'abanyashidodi. Ashyizemo ikindi kintu utabasha gutekereza.
cumi na gatanu mirongo makumyabiri na gatatu. Ikintu cyabaje Nehemiya we ngo yababajwe n'uko abana bavutse kuri bano bantu bashakanye ngo bavukanye imico nyine ivanze. Nehemiya hejuru handitseho Esteri, mutagira ngo ni muri Esteri. Makumyabiri na gatatu aho ngaho, yego. Ngo kandi muri iyo minsi mbona Abayuda bashatse abagore b'Abanyashidodi kazi n'Abamoni kazi n'Abamowabu kazi, ngo kandi abana babo ngo bavugaga ururimi rwabo baruvanga n'urw'Abanyashidodi. This is the effect of sin. Izi ni imbuto ziva mu cyaha, bavandimwe. Ngo ntibabashe kuvuga Uruyuda, ahubwo bakavuga ururimi rw'ishyanga ribonetse ryose. Ngo maze ndabatonganya, ndabavuma, ndetse bamwe muri bo ndabakubita, mbapfura umusatsi, mbarahiza Imana nti ntimugashyingirane nabo, kandi namwe ntimukabarongoremo. Ndagira ngo duhuze kano gahinda kuri kino cyaha, bavandimwe. Uno mugabo icyo yakoze, yafasha abakoze kino cyaha, abapfura imisatsi, arabakubita, arabavuma. Ariko Ezira, umuntu we warabitse amategeko y'Imana mu mutima we, umuntu wumvaga uburemere bw'icyaha, ngo yumvaga nta wundi muntu ubikwiriye ibyo ngibyo kubikorerwa usibye njyewe uri muri buno bwoko. Nipfura umusatsi ku mutwe, ndetse nipfura n'ubwanwa, nicara numiwe. Murongo wa kane, aho nari ndi hateranira abantu bose bahindishijwe umushyitsi n'amagambo y'Imana ya Isirayeli. Ndagira ngo wumve kino kintu, bavandimwe. Ngahantu nari nicaye, ngo hateranira abantu, haba amateraniro ngo y'abantu bose bafite guhinda umushyitsi mu mitima yabo kubera ko bumvisha amagambo y'Imana ya Isirayeli. Kandi bavandimwe, iki ni ikintu inshuro nyinshi iyo tutarimo kumva icyaha ni ikimenyetso cyiza cy'uko tutarimo kumva Imana. Ni ukuri guhamye. Turaza kuba turimo kwiga isengesho hano hepfo, ariko dore ikizakwereka uburyo ubona uburemere bw'icyaha mu mutima wawe, ni uburyo ubona uburemere bw'Imana mu mutima wawe. Ikintu cyabazaga Este Ezira nta kindi ni uko ngo hariho amagambo y'Imana yavuze. Iyo usomye mu kuva igice cya mirongo itatu na kane, ndeka mbereke ino Mana, bavandimwe, yatumaga abantu bahinda imishyitsi. Mu kuva igice cya mirongo itatu na kane umurongo wa cumi na kane, ndabasomera. Ni attribute y'Imana tujya dutekerezaho, tujya dutindaho, tuvuga imbabazi zayo, tukavuga umujinya w'Imana, tukavuga urukundo rw'Imana. Ariko umurongo wa cumi na kane, Imana imaze guhereza Mose amategeko, umva ukuntu yamubwiye ngo kuko udakwiye kugira indi mana yose usenga, kuko Uwiteka witwa ufuha ari Imana ifuha. Yari imaze kumubwira ibyo kutifatanya n'abanyamahanga, kubashakamo, gushyingirana. Aramubwira ati dore impamvu ibi bintu byose birimo kubikubuza, ntukwiriye kugira indi mana yose usenga, kuko ndabizi umunsi wagiye mu bapagani uzasenga imana zabo. Dore rero impamvu ngushaka, ngo kuko Uwiteka witwa ufuha, izina ry'Imana. Tuzi Uwiteka ugira imbabazi, Uwiteka wera, ariko Uwiteka ufuha. Uwiteka ufuha. Abasore barimo kurambagiza dufite mu itorero cyangwa se abo tuzi mu bapagani, niyo urebye umukobwa utaranamubwira yuko ushaka kuzabana nawe, gusa ukamubona hariya ukabona hari umuntu utangiye kumuvugisha, nturamwaprochinga ngo umubwire imishinga ushaka kugirana, utangira kumva mu mutima wawe turiya muntu buriya ashobora kuba agiye kumujyana, kandi utangiye gufira n'umuntu mutari mwajyana amasezerano. Mutekereze utaranashaka, aho muri foma tuba tumeze nk'abana shatse rede. Sinzi aho tuvana ubwo butegetsi, ariko umuntu mwemeranyije ejo ujye utangira kumubona ku wa gatanu nk'aho nyine mufitanye isezerano, kubera gufuha kuzuye mu mutima wawe n'uwawe, ndetse umufite n'ishyaka ryinshi.
ariko noneho bishyika ku bantu basezeranye bafitanye amasezerano mu murenge n'imbere y'itorero ry'Imana babihamije, mwumve kuno gufuha noneho kurushaho kuzamuka kuri uno muntu. Mwibaze kuri ino mana bavandimwe ivuga ngo kuko udakwiriye kugira indi mana yose usenga, kuko Uwiteka witwa ufuha. Ntabwo twumva icyakubera yuko tutumva ko gufuha kw'Imana, kandi gufuha Imana idafuhira umupagani, ifuhira umwana wayo yacunguje amaraso yayo. Ntabwo ari ugufuha kuri aho kwa vya kuri aho gusanzwe nkuko tubonye ko uno musore utarajyana isezerano n'uno mukobwa, ni ugufuha Imana yameneye amaraso uno muntu, uno mugabo rero witwa Ezra, kuko yari azi ikintu ngo Uwiteka yitwa ufuha, ari Imana ifuha ngo abantu bahinze umushyitsi mu mitima yabo bumvisha ibintu byabaye ku bwoko bw'Imana. Bano bantu ko bibagiwe Imana iyiriyo, ko bibagiwe uburakari bw'Imana, bibagiwe umujinya w'Imana, bibagiwe ko ari Imana ishaka ko umuntu wayo ayiguma uruhande agira ahandi hantu hose ajye. Ngaho narindi hateranira abantu bose bahindishijwe umushyitsi n'amagambo y'Imana ya Isiraheli ku bw'igicumuro cy'abavuye mu bunyage. This is the core cause, bavandimwe, iyi niyo mpamvu bavandimwe mupagani yacumura. Nubwo atari byiza ku Mana, ariko igihembo cyaragitegereje ni ukurimbuka kw'iteka ryose. Ariko umuntu wavuye mu bunyage, umuntu Imana yameneye amaraso yayo, iyo acumuye ku Mana akayireka akajya kuri indi tegeko ritari ry'itegeko ry'ubugingo, Imana irafuha. Ndetse Imana igiye kumva ngo umuntu akije nkamuvana mu bunyage, yongeye ajya mu bintu bitashobora kumukiza, yongeye akurikira undi mwami utari njyewe. Ibyo bintu Ezra biramubabaza cyane, ngo ngumya kwicara numiwe ngeze igihe cyo gutura kwa nimugoro. Bigaragara ko n'umugabo ashobora kuba yarahereye mu gitondo mu nkoko yicaye ababajwe n'igicumuro cy'abano bana b'Isiraheli bavuye mu bunyage barokotse ari bake cyane, ngo ariko bibagiwe ibyo byose ngo bakongera kwivanga kandi n'abapagani. Umurongo wa gatanu, gusenga cyangwa se isengesho rya Ezra. Itorero rya nimugoroba rituwe, maguruka aho narindi nibabaje. Iri jambo ndimo kurisoma ryanangaje cyane. Uno mugabo ngo itorero rya nimugoroba rigeze ngo yahagurutse aho yari yibabaje. Ushobora kumva yuko yahagurutse wenda yemye, cyangwa se wenda hari nk'ikintu kiba nyine arahagurutse umunsi urarangiye, bityo agahinda yari afite ku munsi karangiranye n'ituro rya nimugoroba, kuko wumvishemo ngo ndahaguruka, I rose up. Ariko si cyo kintu kiri ahangaha, mwumve icyakurikiyeho. Ituro rya nimugoroba rituwe, maguruka aho narindi nibabaje, umwambaro wanjye n'umwitero wanjye byari bishishimutse, mera ko nkubita amavi hasi, negera Uwiteka Imana yanjye ibiganza. Ndagira ngo murebe kano gahinda kuno mugabo bavandimwe, n'umutima agiye kwegerana Imana mu isengesho. Icyama Imana idufasha turimo kwiga hano hantu, twumve rino jambo mugabo yavuze ngo abantu benshi ngo they do not pray in a prayer. Ntabwo abantu benshi basenga mu isengesho, andi ndabyemera nanjye. Nimuza kureba n'umutima w'uno muntu muraza kubona gusenga bavandimwe. Ikindi, hari ibintu biri buze gusubizwa ahangaha. Iteka ryose ndibaza ukuntu umuntu yakizwa akavuga ngo ntabwo nzi ukuntu nasenga, then ntabwo uzi icyaha cyangwa se ntabwo uzi Imana. Umuntu uzi icyaha akaba azi no ukuntu Imana yanga icyaha, ni umuntu ukwiriye kubaho ubundi ameze nk'ukubise hasi amavi ngo maguruka aho ndi, ngo maguruka aho narindi nibabaje, umwambaro wanjye n'umwitero wanjye byari bishishimutse, mera ko nkubita amavi hasi, ntegera Uwiteka Imana yanjye ibiganza. Bavandimwe, aka gahinda kuno mugabo karakomeye cyane. Sinzi uburyo nashushanya uno muntu ngo mumwumve neza, ariko niringiye ubuntu bw'Imana ko mubasha kumva agahinda uno mugabo yari afite. Agahinda katumye ashishimura umwitero we, agahinda katumye apfura umusatsi we, agahinda katumye yipfura ubwanwa, nyine agahinda kari buze gutuma kino kintu mba nayo nk'aho ari cyiza. Nda no hano muri Kigali cyangwa se no hirya no hino, ugize ubuntu bwo kumera ubwanwa aho yumva ari ubutunzi afite. Ariko uno mugabo
kuri we nta kintu yari agifite cy'igiciro, ndetse nta musatsi yumvaga yasigana ku mutwe wo kudefiriza wapi, nta sitire yumvaga yasigana ku mubiri we yo kuba yishingikirijeho aho ngo byose araca. Ni nabwo mbasha kumva Paul ikintu arimo kuvuga mu gice cya cyenda ngo nakifuza gutandukanywa na Kristo ku bwa bene wacu. Abantu benshi dutekereza ngo ngo gusa agakiza gatakara, naho ngaho turi, naho ngaho imitima yacu yagiye, ntabwo tubona imbaraga ziri mu kuba umuntu atarimo kuramya Imana. Niyo mpamvu yanditse igitabo cy'Ikorinto igice cya gatanu w'Ikorinto wa mbere, umuntu wabonetsweho icyaha kandi uno muntu ngo namaze kumuca urubanza nk'uhari ngo ubugingo bwe butangwa avanwe mu bandi, Imana yanga icyaha. Ese ni iki cyiza ufite? Ni iki giciro ufite? N'ayahe mavi meza ufite kubita yakubita hasi kubw'ibyaha by'itorero muvandimwe? Ntabyo, ahubwo nawe ukwiriye gusabirwa. Umve ukuntu yasenze uno mugabo ngo ndavuga nti ay'Imana yanjye nkozwe n'isoni. Ntabwo ari n'umuntu wakoze icyaha, uno muntu azi amategeko y'Imana ndetse ngo yamara amashuri umutima yo kuyigisha n'abandi bantu batari bayamenye. Ariko icyaha cya mwene data ni icyaha cye. Kwishima kwa mwene data ni ukwishima kwe, kubabara kwa mwene data ni ukubabara kwe. Ntabwo anezerwa mu cyaha cya mwene data. Ay'Imana yanjye nkozwe n'isoni, mu maso hanjye haratugengeza, bimbuza kukuburira amaso. Mungu wa gatandatu, and I said, oh my God, I am shamed and blush to lift up my face. Oh my God, for our iniquities are increased over our head. Ntabwo mbasha kubura amaso yanjye, mfite isoni nyinshi mu maso yanjye kubera ibyaha by'abantu bavuye mu bunyage. Ibyaha byanjye ndabona ari birebire cyane, ndetse bimeze nk'igicu kibasha kunyinyiriza simbashe kubona amaso yawe. Byabaye byinshi. Mana yanjye nkozwe n'isoni, amaso yanjye arasa nk'afunze, mfite isoni zo kukubura amaso ngo ndebane nawe. Mu mutwe wanjye harimo igitinyiro cyawe, mu mutwe wanjye harimo ibyo wankoreye, harimo ibyo wakoreye ba databuja, harimo ibyo wakoreye ba sokuruza, ibyo wadukijije, uburetwa wadukijije. Mfite ubwoba bwo kubura amaso mvuga ibyaha byabonetse mu bwoko bwawe. Mana yanjye, kuko ibicumuro byacu bigwiriye bikaturengerana, bikaturengerana, bikadusumba cyane. Ariko si icyo gikomeye cyane, ngo dutsinzwe n'imanza nyinshi zarundanyijwe zikagera mu ijuru. This is the effect of sin. Ibyaha byacu ni byinshi cyane, ngo byaraturenze cyane. Ariko si icyo ngicyo cyonyine kibazo gihari, ngo ahubwo ngo bino byaha urubanza rwabyo rwo noneho rurushaho kuba rurerure cyane, ngo rwabaye rugari rushyika ku ijuru. Nahera he nubura amaso, mpangara kureba mu maso yawe Mana yanjye? Naho uno mugabo akomeza kumva uburemere bw'icyaha cye cyangwa se cya bene wabo ku mubiri, noneho agiye guhera kuva kera hose ku n'ibyaha byabo ari bisa nk'aho ari igihe cyose. Umurongo wa karindwi, nguhereye mu bihe bya ba sogokuruza twagibwagaho n'urubanza rukomeye cyane na bugingo n'ubu. Ngibingibi ntabwo ari indwara twanduye uno munsi. We are always unfaithful. Nuko nguko tumeze. Nta byiza dufite imbere y'amaso yawe. Kuva mu gihe bya kera byose, nguhera mu bihe bya ba sogokuruza, twagibwagaho n'urubanza rukomeye cyane na bugingo n'ubu. Mwumva icyo arimo kuvuga mu yandi magambo, ngo kandi ibicumuro byacu nibyo byatumye dutanganwa n'abami bacu n'abatambyi bacu, tugahabwa abami bo mu bindi bihugu, tukicwa n'inkota, tukajyanwa turi imbohe, tukanyagwa, tugakorwa n'isoni nk'uko bimeze n'ubu ngubu. Ndagira ngo mwumve kuno umuntu arimo kubona icyaha, noneho arimo arabona icyaha nk'ikintu kigaragara, kuko gifite effect zigaragara. Ntabwo ari ikintu kitayoberana. Mwene data, ibintu ndimo guca noneho byanyobeye, ntabwo byakuyobeye. Icyaha kiragaragara. Byakuyobeye gute? Icyaha wakoze ufite imyaka itanu, icyaha ukongera kugikora ufite imyaka icumi, ukongera kugikora icyaha ufite imyaka makumyabiri, irari mfite noneho ryanyobeye, ryakuyobeye gute? Ryakuyobeye gute? Nose ntabwo urizi.
arimo aravuga ngo ibintu twahuye nabyo uno munsi, ibi ngibi nibyo byatumye ba sogokuruza bacu, nibyo byatumye ngewe ubwanjye mvukira mu bunyage, nibyo byatumye ngo bajyanwa, umva ibintu navuga, ngo byatumye dutanganwa n'abami bacu n'abatambyi bacu, tugahabwa abami bo mu bindi bihugu, tukicwa n'inkota, tukajyanwa turi imbohe, tukanyagwa, tugakorwa n'isoni nk'uko bimeze n'ubu ngubu. Nyine n'ubu iki gihe bari barimo, n'ubwo bari baragarutse i Yerusalemu, ariko n'ubu ntabwo bikora ko bari munsi y'ubutware bw'Uperesi. Imana yarahaye ubuntu bano bagabo bo muri Peresi, turaza kubisoma hepfo, yisomye nk'umurongo wa mbere, igice cya mbere. Mu mwaka wa mbere wo ku ngoma ya Kuro umwami w'Uperesi, Uwiteka atera umwete umutima wa Kuro umwami w'Uperesi ngo ijambo Uwiteka yavugiye mu kanwa ka Yeremiya risohore. So, bari munsi y'ubundi butware y'ubundi butegetsi, ariko Imana yabagiriye ubuntu bukomeye cyane, ariko n'ubundi bikuraho yuko bari munsi y'ubutware, n'ubundi baracyari mu buretwa, ariko ibyo byose ngo ni ingaruka za bino byaha batajya bareka n'umunsi n'umwe. Nk'uko bimeze nk'ubu, umurongo wa munani, mwumve noneho, mwumve noneho ukuntu agiye kuvuga Imana ayerekeza ku cyaha cye. Ntabwo ari umuntu ushinja Imana ibyaha, ahubwo ni umuntu ubona yuko isoko y'icyaha cyose iri mu muntu, ariko isoko y'icyiza cyose iri ku Mana. Umva umurongo wa munani, ngariko noneho muri uyu mwanya muto, muri aka gahe gatoya, muri izo ntambaro zose, mu kuba basokuruza barajyanwa ari imbohe, bakicwa, urusengero rwawe rugasenywa, tukandagara ku isi, tugatakaza agaciro ku isi, abari ubwoko bwawe, n'ubu ngubu tukaba tukiri mu buretwa, muri ako kanya gatoya. And now for a little space, mu kanya gato, mbese nk'akantu ko guhumbyamo, umva ikintu Imana yakoze. Ngo Uwiteka Imana yacu yerekanye imbabazi zayo, idusigariza igice cy'abantu kirokotse. Iyi niyo Mana bavandimwe twakurikiye, iyi niyo Mana tubwira abantu bose. Ni Imana yibagirwa ibyaha umuntu yakoze, ni Imana ubundi niryo jambo rizima, ni Imana yitamurura, naho ubundi ititamuruye twese twarimbuka. Hey. Ngariko noneho muri uyu mwanya muto, Uwiteka Mana yacu, ngo Uwiteka Imana yacu yerekanye imbabazi zayo, idusigariza igice cy'abantu kirokotse. Mwumve no mutima w'uno mugabo wa understandinga ubuzima bw'ubumana. Ni umuntu uzi icyaha cyangwa se umunyabyaha bw'icyaha bwa muntu, ni n'umuntu uzi imbabazi z'Imana, ni umuntu uzi ubuntu bw'Imana. Mana watugiriye ubuntu bukomeye cyane, muri aka gahe gatoya waradufashije, utuvana mu buretwa, utuvana mu maboko y'i Babuloni, uduhereza umwami w'Uperesi ubasha kumworoshya umutima we, byibuze ubasha gushyiramo inyoroshyo nkeya. Mu yandi magambo, n'akanya gato waduhaye twaragututse, ariko noneho muri uyu mwanya mutoya, Uwiteka Imana ya Imana yacu yerekanye imbabazi zayo, idusigariza igice cy'abantu kirokotse, idushyiriyeho inganga hera hayo, kugira ngo ihwejeshe amaso yacu, iduhumurize buhoro mu buretwa bwacu. Iyi ni imigisha Imana yabakoreye bavandimwe, ni imigisha Imana yaretse ikagereka imitima y'abami b'Uperesi, bakabarekura ngo nimugende. Umwe yabujije kubaka urusengero ngo barusoze, undi araza aravuga ngo mureke dusubire mu nzandiko turebe, asanga Imana yaravuze yuko nibataha bazongera kubaka ubwo urusengero rwayo, ngaho nimwubake musenge. Wongeye kutugira ubuntu bukomeye Mana, ngo uduhumuriza buhoro mu buretwa bwacu. Ariko mwumve umurongo wa cyenda, ngerega turi abaretwa ko turacyari mu buretwa rega n'ubundi, ngariko Imana yacu niduhanye mu buretwa bwacu. Mwumve abandi, ngariko Imana yacu niduhanye mu buretwa bwacu. Erega turi abaretwa ko, n'ubu ngubu turacyari mu buretwa, n'ubu turacyayobowe, n'ubu ntabwo dufite kwishya kwizana, turacyari mu buretwa n'ubwo tugiriye ubuntu bukomeye. Ngariko Imana yacu ntiduhwanye mu buretwa bwacu, ahubwo idusigariyeho imbabazi zayo imbere y'abami w'Uperesi. Ibi ngibi Imana yarabikoze bavandimwe, Imana yabafasha, nibyo nababwiye kuva mu gice cya mbere. Uno mwami witwa Kuro abasha kubemerera, babasha kubaka urusengero rw'Imana,
buza gucya, haza undi mwami witwa Dariyo nawe abafasha kubaka urusengero rw'Imana ndetse bararwuzuza. Ibyo byose barabibona n'amaso yabo. Ngariko Imana yacu niduhanye mu buretwa bwacu, ngahubwo idusigariyeho imbabazi zayo imbere y'abami b'Uperesi. Iraduhumuriza kugira ngo twubake inzu y'Imana yacu, kandi ngo dusane ahasenyutse hayo. Mwumve bavandimwe, Imana itugiriye ubuntu ngo tuwongere kutuyiramye, yoroshya imitima y'abantu bami batuboshye, iduhaye umwanya mwiza none wo gusenga. Mu yandi magambo, ni gute twatinyuka? Nicyo kintu yibuze kuvuga mu kanya. Ndetse yewe muri bano bami ibasha koroshya imitima yabo, ibasha no kuduhereza gusana inkike z'i Buyuda n'i Yerusalemu, tubasha kongera kuramya Imana nk'uko bikwiriye. Ariko najya mu murongo wa 10 bavandimwe, tube hamwe. Noneho Mana yacu, noneho Mana yacu, nyuma y'ibi byose wadukoreye, nyuma yo kuba twarajyanywe turi imbohe, nyuma ko kuba twarishwe nabi bavandi bano bagabo, Yerusalemu harasenyutse pe, urusengero rurasenyuka hasi, abami baricwa, abagabo bicwa nabi. Ibyo byose Imana irabikora, ariko iza gutanga ubuntu bukomeye cyane, ibasha kubakiza. Mwumve umurongo wa 10. Umurongo wa 10 ndagira ngo tujye twubika amaso muri Bibiliya. Noneho Mana yacu, ibyo ko byarangiye turavuga iki kandi? Ibyo byose ko wabidukoreye, ibyo byose ko wabidukijije, ko washimiye ko turokoka, nyuma yo kongera gukira ukongera no kuduheza n'abandi babasha kudufasha gukora imirimo yawe, noneho n'iki kindi turi buvuge? And now, oh our God, what shall we say after this? Noneho Mana yacu, ibyo byose ko byarangiye turavuga iki kandi? Ko twaretse amategeko yawe, dore ikintu cyoroshye n'umugabo. Ni umugabo warabitse amategeko mu mutima we, ni umuntu washakaga kwigisha amategeko y'Imana mu bwoko bw'Imana. Ariko ikintu kibabaje kano kanya ni uko abantu b'Imana baretse amategeko y'Imana. Ariko ntabwo bayaretse gutyo gusa ku umuntu areka amategeko, ngo bayaretse kubera birengagije ibyo Imana yabakoreye byose, birengagije ubuntu bwose Imana yabakoreye. Ko twaretse amategeko yawe, ko twaretse amategeko yawe 11, ngo twaretse amategeko yawe wategekeye mu bagaragu bawe b'abahanuzi, ukavuga uti igihugu mujyamo ngo mugihindure ni igihugu cyandujwe no gukiranirwa n'ibizira bikorwa n'abanyamahanga bo mu bihugu, bacujuje imyanda yabo hose irasangana. Imana igira impuhwe nyinshi bavandimwe, ibi byose rero bibabwira ati igihugu mugiye kujyamo ngo ni igihugu cyuzuye imyanda hose. And from here, noneho mwabasha ku understanding isi umukristo abatuyemo. Hari inkuru z'incamugongo, nkunda kuzita inkuru z'incamugongo, ukuvuga ngo ni umukristo ariko ngo hariya ndi ngo nta kibazo uri hehe? Ni incamugongo ku mukristo mugenzi wawe, naheza naho niko indirimbo ivuga, mu isi naho dore hantu Imana yashimye ko impuhwe zayo ziba ni uko ubwoko bw'Imana buba buri hamwe. Hanze yaho ngaho ngo ni imyanda yuzuye isi yose, ni imyanda igaragara mu mvugo, ni imyanda igaragara mu myambarire, ni imyanda igaragara mu biganiro, ni imyanda igaragara mu migendere, ni imyanda igaragara mu kazi, ni imyanda misa. Ngariko ibyo byose Imana yabibabwiye, ngariko icyababaje zira ngo ni uko baretse amategeko y'Imana, ngo none twarenzaho iki? Ariko Imana ikomeza kubabwira, babwira ngo kandi ngo nuko rero nimuzashingirane n'abo bantu bafite imyanda yuzuye, nimuzifatanye nabo, kandi ngo nimuzabashakira amahoro cyangwa kugubwa neza. Murongo wa 10 akavuga ngo and now therefore give not your daughters unto their sons, neither take their daughters unto your sons, nor seek their peace or their wealth. Nimuzabashingire cyangwa se ngo mushingirwe nabo, ariko ikiruta ibyo ngibyo nimuzashaka amahoro ava muri bo, nimuzashaka uburinzi bwabo, nimuzishingikirije ku bitekerezo byabo no ku mbaraga zabo, kuko ni ibi byose ngo ni ibi byuzuye hose.
ngisi rero barimo ngo nisi ngo yuzuye ngo filled it from one end to another with their uncleanness, ngo kuva kumera imwe kugera ku yindi ngo huzuye ibi gusa. Bityo ntimukwiriye kuzashyingirana nabo, ntimukwiriye kuzasangira nabo, ntimukwiriye kuzashaka imbaraga zabo, kuko imbaraga zabo ni ibibi byanyu. Ubuyobozi bwabo ni ukuyoborwa n'ikibi gusa. Nyine mwishingikize ku Mana yonyine, ndi Imana ifuha. Ibyo byose Imana ibabwira, kandi uzabashakira amahoro cyangwa kugubwa neza iminsi yose, kugira ngo mube abantu bakomeye, ngo murye ibyiza byo mu gihugu, muzakire ajye abana banyu kibe gakondo yaba iteka ryose. Mu yandi magambo, ntimuzagire icyiza mwifuza ngo ni uko mushaka kubaho neza, ni uko mushaka kugira wenda abana bavuga indimi zitandukanye nk'uko twabisomye kwa Nehemiya. Murumva? Nyine ntimuzagire icyiza mwifuza kiva muri bano bantu, kubera yuko ibyiza bafite ngo ni bibi kuva ku mera imwe kugera ku yindi mera. Nta cyiza rwose. Ibyo ngibyo byababaje Nehemiya, ngo ikintu cyababaje ngo umwana yajya agavuka ugasanga ngo ntakivuga Uruyahudi, afite ururimi rw'Abanyakanani avanze n'urw'Abaheti rucometsemo n'urw'Abayahudi. Ni umuntu nyine uri aho, ni ahantu usanga ngo ni umukristo maze imyaka ingahe, yibera mu isi yanze gusanga bene data, ugasanga afite doctrines zipfuye. Kubera iki? Nizo yirwa anywa hirya no hino. Umurongo wa 13. None rero ubwo bimeze bityo, none rero ubwo ibyo byose bitugezeho, ibi byose Imana yaratubujije ko bitugezeho, tukagibwaho n'urubanza rukomeye tuzira ingeso zacu mbi. Uno mugabo aracyavuga ngo nubwo Imana yatubwiye amategeko yayo, ni twebwe ubwacu twayarenzeho. Bityo nta nubwo ibi ngibi twatinyika kubyitira Abanyakanani n'Abanyamahanga, ni ibyacu. Nitwe tutumva itegeko ryawe. Icyaha se ni iki? Ni ukwica itegeko ry'Imana. Ntabwo icyaha ari ukwanduzwa n'abandi, ntabwo icyaha ari ukwigishwa ingeso z'undi. Oya, icyaha ni ukwica itegeko ry'Imana ngo tukagibwaho n'urubanza rukomeye tuzira ingeso zacu mbi, ngo kandi none Mana yacu ukaba uduhanye igihano kidahwanye n'igicumuro n'ibicumuro byacu, ukadusigaraza igice kingana gityo. Arimo aravuga ngo Mana, ibyo byose nuko byabaye, ntabwo watwituye ibihwanye n'ibyo twakoze, ntabwo waduhaye igihano dukwiriye. Ibihembo by'ibyaha byacu byari ugupfa by'iteka ryose, ntihagiye n'umwe urokoka. Ariko Mana ngo warigaragaje, uzana ubuntu bwawe ngo gusigana ngo igice kingana gityo. Bacye barokoka nibo bageze muri kino gihugu. Umva umurongo wa 14, icyo kintu kingabaze. Mbese ubwo abo bake barokotse ukabavana mu byo bikwiriye kubarimbura, n'ubarimburane n'abandi, mbese twakongera guca mu mategeko yawe? Icyo nzi ngo, should we again break thy commandments? Waduhaye itegeko ngo iki gihugu mugiyemo ni kibi ndetse cyuzuye ibi bizira. None mwami, ubwo muri twebwe twabyishe twita amategeko yawe, ukaturokora wirengagije ibyo byose kubw'imbabazi zawe, none se ni gute twakongera turebye ibyabaye kuri bene wacu tukongera kwica itegeko ryawe? Twakongera nanone ko kuryica ibyo byatuzaniye ibibazo, tugashingira n'abanyamahanga bakora ibyo bizira, tugashingira n'abapagani, tukifatanya n'abapagani bakora ngo ibizira iby'Imana idashaka? Noneho ngo niwaturakarira ukageza aho wazaturimburira, ntihagire icyo kirokoka cyangwa ucika ku icumu? Nicyo kirimo kuvuka kano kanya. Uno mugabo arimo arandasita, arimo arumva ukuri kw'ijambo ry'Imana, arabizi yuko Imana itabaye nyabuntu yabarimbura ikabamara, arimo arumva ububi bw'icyaha yuko gisaba yuko umuntu akwiriye gupfa. Imana ibitwaye nk'uko warimbuka. Umurongo wa 15. Uwiteka Mana ya Israheli, ni wowe ukiranuka. O Lord God of Israel, thou art righteous, for we remain yet escaped. Ni wowe Mana ukiranuka, ni wowe wenyine ukiranuka. Twebwe twagomye amategeko yawe, ngo twebwe dusigaye turi igice kirokotse nk'uko bimeze n'ubu ngubu. Dore rero turi imbere yawe, turiho urubanza. Ntabwo turi imbere yawe twidegembya, turi imbere yawe twubitse amaso tutabasha kubura amaso yacu,
twagiweho n'urubanza, nta yindi mpamvu twagiweho n'urubanza, nuko ari ukuri mu buzima bwacu, turabibona, twishe amategeko yawe. Ariko si n'icyo gusa kiduteye ubwoba, ngo ni uko ukiranuka. Utabasha gutsindishiriza umuntu utsinzwe n'urubanza. Nuko nk'uko Imana imeze bavandimwe. Turiho urubanza, ibyo ni byo bituma tutabasha guhagarara imbere yawe. Ibyo ngibyo turi abanyabyaha, urakiranuka. Kandi twishe amategeko yawe rimwe, turayasubira kabiri, turayasubira gatatu. Mu yandi magambo, twashimye gukomeza aho kuba gutya. None se ni gute twagarara mu rubanza rwawe? Nibyo umunyazaburi yavuze muri Zaburi 130. Mwumve ukuntu yavuze rwose, arimo kuvuga kino kintu. Umurongo wa gatatu, Uwiteka wagumya kwibuka ibyo dukiranirwa, mwami ninde wazahagarara adatsinzwe? Ninde mu mutwe wakomeza kwibuka kumakinga inzira z'umuntu zose? Ninde watambuka urubanza rwawe adatsinzwe narwo? Ezira rero kuko ari umuntu wisi imbaraga z'Imana, ndetse kandi wuzuye gusobanukirwa Imana byuzuye, ufite umwuka w'Imana, arabizi neza yuko nta kindi kibaye nta muntu uhagarara mu rubanza rw'Imana adatsinzwe narwo. Akomeza igice cya cumi cyose, niho navuze Imana n'ibishima tuziga ubutaha. Noneho Imana irimo kugaragaza uburyo umuntu yazatsinda urubanza rw'Imana, ariko bigakurikizwa n'ukuntu bano bantu bagiye guhindukira bakava mu byaha byabo. Ndimo gusoza rero ibi bintu ko tubyumvishe, ndetse benshi mwatangiye kuvuga ngo abisire koko bari indashima, koko Imana yagize neza kubita ngo ubwoko butagonda ijosi. Imana rya jambo ntabwo ryayicitse, kuko Imana bari abantu ntabwo bagonda ijosi. Abantu bishe amategeko y'Imana rimwe, kabiri, gatatu. Noneho turimo turabyumva, ariko kutabyumva gutyo kuri wowe ni ikimenyetso cyiza cy'uko wuzuye ubwibone bwakurenze. Ese ni uko udasobanukirwa ibintu Imana yagukoreye? Ni uko utabizi, cyangwa se ni uko ubyumva gake? Ese wirengagiza ko Imana yagukije mu magana menshi y'abanyabyaha? Byakurenzeho? Ndavugana n'abizera ubutumwa bwiza by'ukuri. Ibyo byose ko ubizi kandi ukaba ubizi neza, ndetse ukaba uri umugabo mwiza ubasha kubihamya mu bandi. Ariko ukaba ukomeza kwica amategeko y'Imana. Pawulo yanditse itorero ry'i Korinto, bavandimwe ndagira ngo mwumve bino bintu mubishyizeho umutima. Igice cya gatandatu, dore ku murongo wa cumi na gatanu. Igice cya gatandatu abi Korino ba mbere, dore ku murongo wa karindwi. N'ibyaha byari muri ino torero ry'i Korino, nk'uko nabivuze kare, mu gice cya gatanu avuga icyaha cyagaragaye muri ino toro ry'uko ngo habonetse ubusambanyi. Icyo kintu kuba harabonetse ubusambanyi mu itorero nicyo gituma Paul ashyika kuri kino kintu avuga ngaha ku murongo wa cyenda, ngo ni muzi yuko abakiranirwa batazaragwa ubwami bw'Imana. Mu yandi magambo, yemwe abikorino mwe, muvuga yuko mwakijijwe, muvuga yuko mwatoranyijwe, muvuga yuko Imana yabarokoye, muri abacitse ku icumu. Nicyo tuba tuvuga bavandimwe, ngo Imana yandokoye mu magana menshi abanyabyaha, nacitse ku icumu ryari rimwiriye. None ko mubivuga ibyo ngibyo, kandi koko bikaba ariko kuri muri mwebwe, ese mwirengagije yuko iki kintu cyarabisobye? Nimuzi yuko abakiranirwa batazaragwa ubwami bw'Imana. Nimwishuke, nimwibeshye, nimwibwire inkuru nziza ngo museke. Mwumva icyo agiye kuvuga? Abahehesi cyangwa abasenga ibishushanyo cyangwa abasambanyi cyangwa ibitingwa cyangwa abagabo bendana cyangwa abajura cyangwa abifuza cyangwa abasinzi cyangwa abatukana cyangwa abanyazi, bene abo ntibazaragwa ubwami bw'Imana. Nuko mukomeze. Ibi ngibi mwarabyibagiwe, yemwe abarokotse ku icumu? Ese ubwo ngubwo muricira mukavuga ngo ijuru rizatanga umusambanyi? Reka nkomeze mbeshye, nzataha ijuru. Imana yarangije kubeshya,
Imana yaramvanye maboko yo kubeshya, ugakomeza kuvuga ngo nzaba mu ijuru ry'Imana. Reka ngucire akarongo, ntiwishuke, niryo jambo yakoresheje ahangaha, ntiwishuke. Niba uri umujura, niba wifuza, niba uri umusinzi, niba utukana, ntuzaragwa ubwami bw'Imana. Iki ni ikintu dukwiriye kumva bavandimwe. Ese ko byishimira gukomeza kubibamo ukanezerwa byo gutuka Imana binyuze mu biganiro ukora mu myambaro yawe, uko ubayeho mu buzima bwawe bwa buri munsi, kuba ukamara icyumweru cyose udasenga, ukumva ibyo bintu ni byiza rwose mu maso y'Imana, ukumva nta nubwo byatuma uca byibuza n'agatambaro kawe gato ugira mu mufuka ngo bikubabaze, ntibyatuma byibuza ntahanagura n'inkweto zawe. Ahantu igitangaje bavandimwe, dukora ibitandukanye n'ibya Ezira, twigwizaho aho kugira ngo twikureho kubera icyaha cyacu, turisigiriza kugira ngo tugaragare ko turi beza, ariko ntacyo turi cyo. Mu gihe cyose wanyimika ngo umwami w'ishyanga ringana bite, ukamereza ubwami bungana bute, ukama akazi keza, ukama umukunzi mwiza, ukama ibyo nifuza muri ino si, ngo ariko ndimbata y'icyaha cyose sinagira gute, sinabikunda. Ni bangahe barizwa n'iyo ntero? Ese kukibonaho gusambana ntugira agahinda mu mutima wawe? Irari ryo gusambana ko ryakunyaze, ntugira agahinda mu mutima wawe, ugakomeza kwishuka mu mutima yuko uzabana n'Imana? Wisuzume. Ariko umurongo wa 11 ndagira ngo nawo muwumve ngo kandi bamwe muri mwe mwari nabo, bamwe muri mwebwe abizera by'ukuri mwahoze mugenza mutya, mwahoze muri abanyazi, mwanga Imana, mucumura, musambana, mwifuza imyifurize ari imwe nta guhinduka mu buzima bwanyu, mwifuza gusenga izindi ma, nuko mwahoze mumeze, nuko niyo story yanyu ya kera. Ariko inkuru yarahindutse ngo mwaruhagiwe, mwarejejwe. Iyo ni inkuru itangaje bavandimwe. Ntabwo ari uko Imana yashimye ko bikomeza kumera, ntabwo Imana yashimye ko ukomeza kwica amategeko yayo, ahubwo yarakuhagiye, yarakwejeje, yaguhinduriye umwambaro, yaguhinduriye izina, yazanye noneho ibyiringiro bizima mu mutima wawe. Utari ufite ibyiringiro bizima kera, Imana yamuhaye ibyiringiro bizima. Utari uzi Imana rurema, ubu noneho Imana yamumenyesheje Imana nzima, yaramwejeje mu mutima we. Ariko si n'ibyo gusa, ngo umwuka wera yarabatsindishirije, yabagize intungane binyuze muri Yesu Kristo. Ubu nibwo buryo bwonyine umupagano utarizera yabasha kwizera ubutumwa bwiza, nibwo buryo bwonyine utariyunga n'Imana wabasha kwiyunga n'Imana. Niba Imana itarakwejeje ikoresheje umwuka wera ngo ikugire intungane ikoresheje umwuka wera, ntubasha kubona ubwami bw'Imana. Nicyo Kristo yarimo claiming akiri ku isi ahangaha, utabyawe n'Imana ntubasha kubona ubwami bw'Imana. Ijuru ntabwo rikorerwa, ntabwo ijuru ari ukureka ibi byose twavuze, ntabwo ijuru ari ukwitonera ku mategeko. Ijuru ni uko Imana ikweza, ikagutunganya, ikakugira intungane, ukaba nta muzira ufite mu maso y'Imana binyuze ngo muri Yesu Kristo umwami wacu. Niho binyuze, wihane, wizere. Ariko twebwe bizeye ubutumwa bwiza, ndimo gusoza, twe twizeye ubutumwa bwiza tuzi ibi byose ko byari bituriho kera, tuzi yuko natwe Imana yaturokoye. Ariko ibyo ngibyo bituvuze iki? Ese impamvu tudasenga si uko tutazi icyo bivuze? Muri Petero wa mbere cyo cya kane ushaka gusoreza, mwebwe bakijijwe, cyo cya kane umurongo wa mbere, ni uko ubwo Kristo yababarijwe umubiri ubu ariko namwe mwambara uwo mutima we nk'intwaro. Ubwo Kristo yabakijije umuvumo uzanwa n'amategeko, ubwo Kristo yabejeje, ubwo Kristo yababajwe azira ibyaha byanyu, nimukwiriye guseka mube nk'Abisirayeli ngo bicaye ngo bakarya ngo bakanywa ngo bagagurutswe no gukina. Ntabwo ari uko nguko,
ngahubwo mukwiriye kwambara, mukwiriye gukenyera, mukwiriye noneho gutangira gukunda amategeko y'Imana no gukurikira Kristo. Mwambara uwo mutima wa Kristo nk'intwari bakingira, kuko ubabarizwa mu mubiri aba amaze kureka ibyaha. Umuntu ushaka gupfa ku mubiri rwose, umuntu ushaka gukurikira Kristo, ni umuntu wanze icyaha, ni umuntu wanze gukomeza kwica amategeko y'Imana, ni umuntu ushaka gukurikira Kristo, ni umuntu wizinutswe ashaka gukurikira umwami wacu Yesu Kristo. Uno muntu ngaba ashaka kureka icyaha ngo ahereke amara iminsi isigaye akiri umubiri atakigengwa n'irari rya kamere y'abantu, atakigengwa ngo ni iminsi yose isigaye umubiri. Ntabwo ari iminsi imwe n'imwe. Mu gihe wenda narwaye depression, oya, mu gihe wenda numva umutima wanjye utameze neza, nibwo noneho nzakurikira Imana, oya. Ngo ukwiriye guhera ko ngo ukamara iminsi isigaye ukiri mu mubiri, ntabwo ukiri mu buzima bwiza, oya, ukiri umubiri utakigengwa n'irari rya kamere y'abantu, utagitegekwa n'irari rya kamere y'abantu, ucyanga icyaha rwose, wirinda icyaha n'igisa nacyo, wifuza gukora icyiza mu buzima bwawe bwa buri munsi, mu kazi kawe, mu byo ukora, mu mashuri, aho ugenda mu mihanda, nta kugengwa na kamere y'irari ry'umuntu. Ahubwo ngo ukora ibyo Imana ishaka. Ibi muri tangaje bavandimwe. Umuntu waba wambitswe urusyo hano ku isi ni umuntu wabwira ngo kora iby'ubushake bw'Imana, kora ibintu Imana ishaka. Ariko ngo bishoboka gusa ngo mu muntu ukurikira Kristo wababajwe mu mubiri, kubera we niho byabasha gusohoka. Kandi Imana yabihaye abana bayo rwose, ni abantu ngo bakora iby'ubushake bwa Data, bareka iby'ubushake bw'abantu. Nibyo agiye kuvuga ku muntu ukurikiyeho, ngo kuko igihe cyashize cyari gihagije gukora ibyo abapagani bakunda gukora. Mu yandi magambo, waba warakijwe ufite imyaka 15, waba warakijwe ufite imyaka 20, waba warakijwe ufite imyaka 30, waba warakijwe ukiri inkumi cyangwa se ukiri umusore, waba warakijwe uri umugabo cyangwa uri umusaza, igihe cyose Imana yagusangiye ikagukiza, ibyo wakoze byari bihagije ku munyabyaha. Mu yandi magambo, nta muntu w'umukristo wakabivuga ngo shango ngo nakijwe shaho nagenje kuriya, oya, uwo ni umutima wa kamere. Umutima w'Imana umurikiwe na mwuka wera ni umutima uvuga ngo mbega kuntu ari umunyabyaha mu myaka yanjye 10, ndetse ugafata na proof ngo umunyabyaha nari uw'imbere. Ibyo mwakoze mu bunyabyaha bwanyu ngo mwarushijeho kandi birahagije rwose. Mu yandi magambo, byarabanyuze, mwarakoze kunuka, mwarakoze kunyanga, mwarakoze kumvuga nabi, ibyo ngibyo birahagije rwose. Kuko igihe cyaje cyari gihagije gukora ibyo abapagani bakunda gukora, no kugira ingeso z'isoni nke, n'izo kurarikira, n'izo kunywa inzoga nyinshi, no kugira ibiganiro bibi, gusinda, ibiganiro bibi. Ngibyo bintu ni ibintu umuntu akora atarakizwa, ngo kandi akabikora ku mwuzuro wabyo, ku buryo Imana iyo ikimara gukizwa iva ngo yewe ibyo birahagije, nta kiza wakwiriye kwifuza mu byo wakoraga kera. Nibyo Paul yanditse itorero ry'i Roma akababwira ngo mbese niki mwakoraga kera mwumve uno munsi munejejwe nacyo. Nacyo ni magambo zibukiye urekere. Niyo mpamvu Ezara arimo gusengera ubwoko bw'Imana yipfura umusatsi, imyenda yose yica, ngo nuko abona abantu ibyo bakoraga kera hose batarakizwa n'Imana, aho barokokeye bongeye kubisubiramo. Mu yandi magambo, bashimishijwe nabyo. Ngo n'imigenzo izira cyane n'abasenga ibishushanyo. Inkuru nayitangaje anga, ngo ubu noneho ngo abapagani ngo basigaye batangazwa n'uko muri ibyo mudafatanya nabo gushayisha no gukabya ubukubaganyi, nabo bakaba basebye, basigaye batangazwa. Ahubwo usanga igitangaje ari ukudafatanya nabo, aho byakabaye yuko umupagani akwiriye kuvuga ngo mbega ndatangara, uzi ko byamuha atagifatanya nanjye. Ntabwo tukiganira ibiganiro bimwe byo kujya kureba abahanzi, ntitukiganira ibiganiro bimwe byo kujya kuvuga ubusa, ntabwo tukiganira ibiganiro bimwe, ntabwo tukigenda kimwe. Iduka nambariragamo kera siryo nawe yambariramo, ubu yarahinduye. Sitire twakundaga kera yaraziretse,
ibyo bintu bikamutangaza cyane. Ariko ikintu kibabaje cyane mu rubyiruko ruri i Kigali cyangwa se no hirya no hino, ni ukuntu usanga mu nama zijya muri trip ni wowe utanga ibitekerezo. Tujye gusohoka ako mwamwibutse runaka akaguhamagara aho kugira ngo wabwire ngo ibyo ni ikizira mu maso y'Imana, ukabeshya ugafata icyakugereka ku kindi. Sinzabamare kandi uzaba uhari umunsi wose. Bavandimwe, nuko nkuko bimeze ngo basigaye batangaza. Nicyo cyakabaye ku bwoko bw'Imana mu kazi, amasaha y'akazi arangiye tujye gusohoka, mumushyiremo n'abajya atanga ibitekerezo byiza, afite n'amafaranga yo gutanga. What? Afite n'amafaranga yo gutanga. Ariko ngo icyakabaye ku mukristo w'ukuri ngo nuko abapagani bakagombye kuba batangazwa n'uko ngo muri ibyo twavuze haruguru, ibiganiro bibi, ingeso mbi, ibyo twakoraga byose, batagifatanya nabo, ntabwo bakihuza nabo. Mu yandi magambo, icyo ezo arimo gusengera bitandukanyije nabo. Gushayisha no gutuka Imana ngo ahubwo bagasigaranwa bati bakabasebya. Bavandimwe, ni nk'uko ibintu bimeze. Ndagira ngo twisuzume rwose, twibuke aho twavuye, yuko hari habi rwose. Ni habi hatari aho kwifuzwa rwose. Ni mu irimbukiro, ni mu kuzimu, ni mu kuzimu. Ntacyo kwifuzwa kiriyo. Ibihembo by'ibyaha ni urupfu, bavandimwe. Twari mu buretwa bubi rwose bw'icyaha, ngo uburetwa buzana urupfu, ngo ariko Imana yaradukijije ngo ituzanire ubundi buretwa bwiza bwo gukiranuka bwo buzana ubugingo. Oh, ese ninde bwifuza hano ku isi? Ninde utakifuza ko mu buretwa buzana ubugingo? Ariko noneho si nicyo ngo ni uburetwa bwo gukiranuka, bwo kwifuza amategeko y'Imana. Ndabatera ishyaka bene data ngo muri Kigali yanduye kuva ku mpera imwe kugera ku yindi, twezwe dukunde ijambo ry'Imana, dukunde bene data, tube hamwe, twe kwitandukanya n'abera, tube hamwe ku gatoya na kanini. Ariko si nicyo gusa mbateraho umwete, bavandimwe. Ese ni abagabo bangahe muri twebwe bigiye kuri Ezira ko turajwe ishinga no kwiga abagabo b'ejo bundi mu myaka itarenze 500? Abagabo tujye twumva ngo basengeye ngo revival ya England, tukumva turanezerewe tukiga biography yabo, ni bangahe bicara kuri Ezira ngo bongere bige kuri Ezira uno mugabo utaratinye gushishimura imyambaro ye, ntasiga umusatsi we, ntasiga ubwanwa bwe kubera icyaha cy'abantu b'Imana? Ni bangahe babyiga? Ninde umuntu utinda gutera ipasi kubera ko arimo gusengera ubwoko bw'Imana? Ninde muntu wibagirwa guhanagura inkweto kubera yuko arimo gusengera ubwoko bw'Imana burimo kurimbuka? Ninde? Ninde? Tureka kwifungirana umunsi wose mu nzu. Ninde ufata byibuze isaha yose arimo kuvuga icyaha cya runaka akakiva mu mizi avuga ubunyabyaha bwe, nk'uko n'umugabo yavuye mu mizi ibyaha bya Israheli? Ninde? Ninde rwose? Ahubwo twabaye abantu birirwa bavuga gusa, runaka yavuyemo, yinjiye, uyu nguyu yasohotse, yagiye, noneho asigaye abaho gutya, asigaye abaho gutya. Ninde mu magambo twasomye Ezira arimo kuvuga ngo bano bantu mana reka babe akabarore ku isi babone bose? Ahubwo ngo amaso yari yatwikiriye ngo yenda kubura amaso ngo ahuze n'Imana amaso, ajya gusengera ubwoko bw'Imana. Bagabo bene data, ibyaha ni ukuri mu buzima bw'umukristo. Imbabazi ngo zo noneho ni ukuri cyane kurusha icyaha. Then aho ntabwo mubonamo ikintu cyo gusenga, nabaza ndagutabaza nkwereka ibikomeye utabasha kwishoboza. Nabaza Imana ubwayo irimo iravuga ngo call upon me, mpamagara, nsenga, mpamagara. Twige gusenga bene data. Bagore bakuru, mufite abagore batoya bari munsi yanyu, mubasabire, mubingingire. Bagore batoya mwifuza kwigira ku bari bakuru banyu, musenge Imana irabitanga. Musengere abarimbuka, musengere ubuyobozi bw'itorero, iyo bwayobye itorero iyo bakurushaho. Musenge, musenge mutagwa mu moshya, musenge. Paul yajyaga ngo mbasengere iteka, mbasengere iteka, musenge ubudasiba, musenge bavandimwe. Twicuze ibyaha byacu mu maso y'Imana, niyo byansaba kubyandika ku rupapuro ngo nagenda kimwe nibagirwamo, ariko byose byaturiye Imana ibasha kumbabara. Ni inyembabazi. Paul yanditse igikorwa ngo ibyanditswe byose ibyabaye kuri basohoza ngo byose ngo byanditseho kugira ngo bitubere akabarore.
yongeye kwandika i Roma igice cya cumi na gatanu umurongo wa kane aravuga ngo ibyanditswe byera, ibyanditswe bya kera ngo byanditswe kugira ngo bitwigishe, ngo kugira ngo guhumurizwa ngo bizanwe n'ibyo byanditswe ngo bidutere ibyiringiro bizima. Bavandimwe, ubu ni ubwoko bw'Imana baguye mu cyaha ndetse bagisubiramo. Ese iki byatwigisha? Imana iduhereze kutayikinga ububi bwacu, tuyambarire ubusa, kuko n'ubundi dusanzwe twambaye ubusa. Uwiteka Mwami Imana yacu, Mana ya Israheli, urera Mwami, urera kandi urera cyane, urera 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 urera. Twebwe turi abanyabyaha Mwami bambaye ubusa, ndetse Mwami igitinyiro cyawe cyashize muri twebwe, twibagiwe yuko uri Uwiteka ufuha. Ni koko urafuha, ukunda ubwoko bwawe, ntiwifuza kubureka Mwami ngo bugwe mu cyaha. Niyo mpamvu watanze Kristo, uramushenjagura kubera icyaha cy'abantu bawe Mwami. Niyo mpamvu watanze Kristo Mwami, ngo ntiyanze kuza Mwami ngo ahubwo aritanga yihi idacurwa kibera, ngo ubwe yikoreye ibyaha by'abantu bawe mu mubiri we Mwami, ngo arabibambanwa ku musaraba kubera ububi bw'icyaha Mwami. Turakwinginze Mwami utubabarire, wongeye kuduheza kwibuka amateka n'amategeko yawe, duhereze reformation y'ukuri ive mu mitwe ijye mu ngiro, dusubire ku byanditswe byera. Ntihakwiriye kuba mwene data utinya gufata Bibiliya mu nzira, ntibikwiriye. Ntihakwiriye kuba mwene data utinya kuguhamya kuri moto no mu modoka, ntibikwiriye Mwami. Uduhe reformation mu ngiro, dusubire mu mateka n'amategeko yawe, tugirire imbabazi Mwami, twanga icyaha Mwami, kuko utera ntazabana nawe, ntibishoboka. Uduheze kwipfa no kwiyanga Mwami, twe kwitekereza yuko hari igiciro dufite muri twebwe Mwami, ahubwo Kristo atumagire muri twebwe, dushirike amanga Mwami, tukuvuge mu batarakumenya, tubwire abatoya Mwami tubakomeze, abatentebutse tubatere imbaraga Mwami, itorero ryawe Mwami ryubakwe Mwami, kubera yuko hari abantu bari watchful. Amen.